Turongera turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho murereye hose nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi ngiro ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited ibafasha kugura, kugurisha ndetse no gukodesha imitungo itimukanwa. Si ibyo gusa rero, kubera ko tububakira tukamanaginga n'iyo mitungo yanyu itimukanwa, ni nako kandi tubafitiye uburyo bwiza bwizewe bugezweho bw'ikoranabuhanga, aho ushobora kugurisha inzu yawe, ikibanza, isambu uciye kuri website yacu ya www.nzuri.rw. noneho ugashyiraho amafoto y'inzu yawe cyangwa umutungo wawe, ukavuga ibyangombwa byose ukeneye ko umukiriya amenya, hanyuma ugashyiraho contact zawe, noneho umukiriya akazakwihamagarira hejuru y'ibihumbi 20 byonyine uba warishyuye bya serivisi kugira ngo inzu yawe ijyeho ukoresheje mobile money cyangwa se ikarita ya banki. Ni nako kandi nawe ugura uzajyaho cyangwa se ujyaho ukareba imitungo iriho, uwushimye ukawukirikaho ukinjira, ukabona aho bakwishyuza ibihumbi 5 byonyine bya serivisi, ukabona nimero za nyiri umutungo mukivuganira, mukagura cyangwa se mugakodesha nta yandi mafaranga bibatwaye cyangwa se ikindi kiguzi cya komisiyo icyo ari cyo cyose, uretse mwebwe ubwanyu kwihurira mukumvikana mukagura cyangwa se mugakodesha. Ni mwitabiriro gukoresha iyo website www.nzuri.rw. Ni karibu cyane rero, kandi muri Nzuri Business Group Limited mukurikirana ibyiza byose tubagezaho muciye kuri channel yacu ya Nzuri Market. Ni muri ubwo buryo rero tubasaba gukanda subscribe. Ukanda subscribe wowe utarabikora, ukore kukazogera, ukande share, mbese tujye tubana umunsi ku wundi 5 kuri 5. Nitwe kampani ya mbere ya real estate ikurangira imitungo yo kugura cyangwa ikakugurishiriza mu buryo bwiza kandi bwihuse. Nkuko wakomeje kubireba ku mashusho kuri screen yawe, iyi ngiyi ni inzu nziza, ninongeraho cyane ntabwo ndaba nibeshye. Ni inzu nziza cyane iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu karere ka Kicukiro ahazwi nka Kabeza. Iyi nzu ikaba ari inzu irimo inzu ebyiri, ibyo bita twin cyangwa se jimo cyangwa se jimere. Iyi nzu rero ikaba ari inzu iri kuri kaburimbo hano Kabeza. Iyi nzu ikaba irimo inzu ebyiri, buri nzu ikaba ifite igipangu cyayo, buri nzu ikaba ifite annex zayo. Nuvuga buri nzu muri izi nzu ebyiri ifite ibyumba 3 na salon na douche na toilette ebyiri na salon na salle à manger n'igikoni cyo mu nzu. Buri nzu kandi ikagira annex igizwe n'icyumba twakwita icy'umukozi, magasin cyangwa se stock, igikoni cyo hanze na douche na toilette byo hanze. Si ibyo gusa, kuko buri nzu ifite n'ikigega cy'amazi, buri nzu irimo amazi ashyushye, buri nzu ifite parking nini cyane ihagije y'imodoka byibuze 3 ndetse na jardin bihagije. Iyi rero ni inzu y'akataraboneka ishaka amafaranga makeya, kuko turi kuyigurisha. Inzu rwose irimo iragurishwa amafaranga atari menshi cyane, kubera ko ntabicishije amatsiko nabwira yuko iyi nzu ishaka miliyoni 170 ziri negotiable, miliyoni 170 negotiable. Iyi nzu ishobora kuba iyawe. Iyi nzu rero wayikunze waduhamagara kuri za nimero zacu 0788886797 cyangwa se 078123 Si ibyo gusa, kuko ushobora kudusanga kuri website yacu ariyo www.nzuri.rw, ukareba imari zose ziriho, ukagura nta komisiyo utanze, cyangwa se ukajyaho nawe ukagurishirizaho uyu mutungo wawe nabwo nta komisiyo utanze. Komeza rero kandi subscribe wowe utarabikora, anako kandi tukurarikira gukomeza udukurikira ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, n'ubundi Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Komeza kandi subscribe ukomeze kubana natwe 5 kuri 5 muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami, muze tubagurishirize vuba kandi tubarangira ahantu heza vuba mugura, ari nako kandi tumanaginga imitungo yanyu tukabafasha kubyaza umusaruro, mukayamuvugana n'amakonte yanyu umunsi kundi 5 kuri 5. Turabakunda. Ciao ciao.